Moses Turahirwa mu gihe umwanya we wari ugezweho ngo yiregure yarize arahugara cyane. Byabaye ngombwa ko n'umucamanza afata inshingano za kibyeyi aramuhoza ati nta n'amazi mwamuzaniye, nta muntu se basi wo mu miryango we waje kumva urubanza rwe. Nuko umucamanza byagenze nyuma yo gufata inshingano za kibyeyi yamuhoje aramubwira ati Moses wo murambwira ndahari. Abari mu cyumba cy'iburana bagize agahinda ko kubona Moses Turahirwa arira mu rukiko. Yashize amabanga araburana asobanura ko yabyukijwe mu gicuku, urugi ruricwa arahuruza. Yavuze ko yabanje gukeka ko ari abagizi ba nabi baje kumugirira nabi nk'uko byari byarabaye hambere. Ati nanywaga cannabis iva muri Kenya, yari amagarama 2 kandi nayashyikirije umupolisi. Impamvu nkoresha urumogi ni uburwayi no kugerageza kwifasha mu gahinda gakabije. Mu bashakashatsi nakoze nasanze imiti myinshi hakoreshwa cannabis. Nawe niba ushaka kumenya byinshi biri kuvugwa haba hano muri Afurika ndetse no hanze yayo, kanda subscribe kuri The BTV Show. Moses Turahirwa kandi yatakambiye urukiko asobanura ko ari gushaka uko yarekura urumogi burundu. Icyaha cyo gutunga urumogi yasobanuye ko atari ugutunga ahubwo mu ngendo akora ashaka ubwoko bwa cannabis bwamuvura. Yerekeje muri Kenya agura urwo rumogi kuko mu Rwanda nta rumogi rwamuvuraga rwari ruhari. Umucamanza yabajije niba hari itandukaniro ku rumogi rwa Kenya n'urwo mu Rwanda. Ndasubiza atazuyaje ko niyo warwitegereza ubona itandukaniro. Icyaha cyo kubika urumogi Moses Turahirwa yasobanuye ko ubwo yafatwaga atari ameze neza kandi ko yabonanye n'abaganga ku buryo nta rumogi abika. Raporo y'isaka ntabwo yemeye kuko yabonye asakwa. Yasobanuye ko iyo nyandiko n'abatangabuhamya ntabyo azi nubwo yayisinyeho. We yemera ko yatanze ku bushake urumogi yari asigaranye mu ijoro yafatiwemo. Hafashe ifoto yerekana urumogi yari afite ku buryo ibyabaye nyuma atabizi. Moses Turahirwa kandi yasabye imbabazi urukiko anahishura ko ari kwitabwaho n'abaganga mu nzira zo kurekura urumogi. Yanyuzagamo amarira akaba menshi cyane. Yasabye imbabazi Imana, igihugu, inshuti ndetse n'umuryango. Yijeje urukiko ko asubikiwe igihano yajya atanga ibipimo byerekana igipimo cy'urumogi mu maraso. Yanavuze ko ari mu nzira zo kureka burundu urumogi. Yari afite gahunda yo kujya kwivuriza muri Amerika ibijyanye no gukoresha urumogi. Umuganga wo muri RBC yaramupimye afata ibipimo byazifashishwa mu gihe yabikenewe. Moses Turahirwa kandi yabonye izuba ku itariki 16 Werurwe 1991. Avukira i Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba. Turahirwa Moses washinze Mo Fashions, inzu ihanga imyambaro, yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aburana ku ifunga n'ifungurwa by'agateganyo ku cyaha akurikiranweho cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Mu gitondo cyo ku itariki ya 6 Gicurasi 2025 Moses Turahirwa yagejejwe imbere y'urukiko. Bamuzinduye iyarubika dore ko atahageze imbere ya saa moya atabonye uko yaje. Utwari Raymond, The BTV Show.